Ndabashuhuje kandi mbahaye ikaze muri aka kanya. Ni iby'agaciro gakomeye cyane gukomeza gukurikira ibiganiro byacu. Rero nk'uko mubibona muri screen, muri aka kanya tugiye kugaruka kuri uyu musore Gatari Fred. Uyu musore ni umusore umaze kugeza abantu benshi kuri byinshi kubera inama agenda atanga mu bintu bitandukanye. Hari igihe twebwe dukomeza kureba ibiganiro bidafite gahunda cyangwa se bya bindi biba bidushimisha gusa, ariko ntago tujya dufata umwanya ngo turebe andi makuru atandukanye. Rero muri aka kanya tugiye kugaruka kuri uyu musore Gatari Fred. Uyu musore tumugarukeho n'icyo atumariye muri sosiyete cyangwa se adufasha, by'umwihariko aba YouTubers. Rero wowe tugiye kubana muri iki kiganiro, niba utarakanda subscribe yaba byiza uyikanze. Ntabwo biba bigoye gukanda subscribe rwose, ntihazagire uguca intege. Gukanda subscribe rwose ntacyo biba bitwaye, ugakanda na like kandi wanasharinga bagenzi bawe kugira ngo dukomeze twungurane ibitekerezo. Uyu musore rero Gatari Fred ni umusore uri kuzamuka neza, ariko akazamuka mu buryo bufatika bwiza. Hari abantu birirwa bakora ibiganiro bisenya abantu, bibarangaza cyangwa se bituma ntacyo bakigezaho, mbese babireba nyine bakabura icyo bakuramo. Ariko uyu musore Gatari ni umusore ukunda kutugira inama cyane, ni umusore ukunda kudufasha cyane cyane, by'umwihariko abantu baba YouTubers. Akunda kudufasha kutugira inama y'ibintu twakora kugira ngo bitugire akamaro. Abenshi ahantu tumaze kugera niwe udufasha, niwe tugira inama y'uko twakora, ariko usanga abandi badusenyaho kugira ngo batwubake. Uyu musore rero iyo ukurikiye ibiganiro bye kuva agitangira, unyuze muri video ze, abantu by'umwihariko bagenda bamukurikirana, iyo unyuze muri video ze ugenda ubona ko ari umuntu wagiye azamuka ariko azamura n'abandi. Hari uburyo yagiye agaragaza bwo kuzamurana, ugasanga wenda akoze nka live akavuga ati tugiye gukora akantu ko kugira ngo buri wese ahane subscribe n'undi, ugasanga akoze live ubwo nyine mbese agafasha abantu kugenda bakandira na subscribe kugira ngo bakomeze bazamurane, akazamuka ariko nawe akazamura abandi. Ako rero ni akantu k'ingenzi yakoze kandi kagejeje benshi kuri byinshi, kazamuye benshi cyane. Uyu musore rero ni umuntu wagiye akora utundi tuntu dutandukanye. Inama yagiraga abantu ni nyinshi zo kuba yafasha abantu kugira ngo babone ama views menshi cyangwa se watching hours nyinshi bitewe n'inama agenda atanga. Ushaka kumenya byinshi wasura video ze ukagenda uzireba kuko harimo byinshi. Kandi uyu musore ntahwema gutanga inama ku bintu byo mu buzima busanzwe, nko kuba yagira abantu inama kuri biriya bintu akenshi bituma abantu bahomba, bashoye biriya bintu byo gushora mu ma business atandukanye online. Hari ukuntu usanga bamwe nyine abenshi ari abasika amazi, ugasanga nyine bari kubarya amafaranga. Rero agira abantu inama z'ukuntu bagomba kwitwara, z'ibyo bagomba gukora n'ibyo batagomba gukora, ariko abantu batanga ibyo bitekerezo ni bake cyane. Rero uyu musore ni umusore uvuga ibintu byubaka abantu aho kuvuga ibisenya abantu. We ntabwo aharanira inyungu ku giti cye, ahubwo afasha abantu kugira ngo nabo babashe kuba bazamuka. Hari byinshi agenda akora
hari byinshi agenda yerekana, abamukurikira bo bagenda babibona, hari byinshi amaze kugeza ku bantu bamukurikira. Rero muri aka kanya byaba byiza nawe wigiye kuri uyu muntu, kuri uyu musore Gatari Fred, ntiwumve ko ukwiye kuzamuka wenyine, ahubwo tekereza ku kuntu wazamuka kandi ukazamura n'abandi. Abantu benshi duharanira inyungu zacu ku giti cyacu, ugasanga ntabwo waba watekereza ko undi muntu yazamuka. Uyu musore Gatari Fred rero ni umusore ugenda yigisha abantu byinshi mu buzima, yigisha cyane cyane ba bandi bumva nyine ko batera imbere bonyine, abo twita ba nyamwigendaho. Muri iyi si iyo ubaye nyamwigendaho nta kintu ushobora kugeraho. Ubundi hari ikintu bita gufashanya cyangwa se kuzamurana cyangwa se gukorera muri timu cyangwa se mu itsinda. Ibyo bintu nibyo bifasha benshi gutera imbere. Nubwo watera imbere wenyine, biragoye ko watera imbere nk'uko ubyifuza uri kuba nyamwigendaho. Gatari Fred rero ni umuntu ugenda utwigisha icyo kintu cyo kutaba nyamwigendaho, ni umuntu ugenda adufasha kurwanya icyo kintu cyo kuba nyamwigendaho, adufasha kugira ngo tuzamurane. Nk'ubu hari igihe umuntu akubwira ngo kanda subscribe, gukanda subscribe ubundi umuntu ayikora bimuvuye ku mutima, ntabwo ari ibintu umuntu ahatira umuntu, ahubwo iyo ushaka gukanda subscribe ikanda bivuye ku mutima. Subscribe kuyikanda nta minota ibirimo, nta giciro kiba kirimo, n'ubundi uba waguze mega ukazikoresha mu bintu byinshi by'umwihariko ureba n'ibitakubaka, ariko wagera ku kiganiro gishobora kuba cyagufasha kuguhindura ubuzima, kikakugira inama, ukaba wagihitaho ntukande na subscribe. Rero ni byiza kwigira kuri uyu Gatari Fred, yakoze ibiganiro byinshi bitugira inama kandi bidufasha gukorera hamwe no kwiyubaka no kuzamurana, kandi n'ubu ngubu aracyabikora. Uyu rero niwe dukwiye kwigiraho, ntabwo dukwiye kuba banyamwigendaho ngo twumve ko ibintu twabikora ku giti cyacu. Iki gihe tugezemo ni icyo kugira ngo buri wese azamure undi, tuzamurane, dutere imbere twese. Zamura nkuzamure, aka kantu akunze kugakoresha cyane. Rero muri aka kanya Gatari niwe twashatse kwigiraho uyu munsi. Twashatse kwigiraho ikintu cyo kuzamurana, twashatse kwigiraho ikintu cy'ingenzi mu buzima cyadufasha gutera imbere ntawe usigaye inyuma. Niba ushaka gutera imbere rero, haranira kugira ngo uzamure mugenzi wawe nawe akuzamure, kandi duharanire kwigira kuri uyu Gatari. Niba utakurikiranaga video ze wazikurikirana ukareba, ni byinshi atugezaho by'ingirakamaro kandi byagufasha kugira ngo ugire icyo ugeraho nawe. Naho nukomeza kuba nyamwigendaho ntacyo uzageraho. Muri ubu buzima bisaba kuzamurana tugafashanya. Rero niba hari icyo wungutse unkandira subscribe, niba uri umu-YouTubers nawe umpe link rwose subscribe ndayigukandira, kandi niba utari n'umu-YouTuber wakanda subscribe, ntacyo biba bitwaye kuyikanda, kandi ufite n'icyo watwungura wakikungura kugira ngo ibintu birusheho kunoga neza. Iyo utanze igitekerezo aba ari inkunga ikomeye, kuko hari icyo ubudufashije muri sosiyete, hari icyo ubutumariye kugira ngo natwe turebe uko twakiyungura ibindi bitekerezo. Rero ni byiza, uruhare rwawe rurakenewe muri aka kanya kugira ngo dukomeze tuzamurane nk'uko uyu Gatari Fred yabitwigishije. Niba ushaka gutera imbere, banza washaka uburyo urazamukana na mugenzi wawe, mwese muzamukire rimwe, kuko hari n'igihe akenshi tuvuga ngo ntabwo twakora icyo kintu cyo kuzamurana, ugasanga uteye imbere ugasanga niwe uri kukwiba, n'ubundi ugasanga ntabwo uri kubirya wenyine, kandi ari we wanze kumuzamura
kandi wari ufite n'uburyo wamuzamura kandi nawe ugatera imbere nyine ntusigare inyuma, mwese mukazamukana, mwese mugatera imbere. Icyo rero nicyo twifuza muri iki gihe tugezemo kugira ngo tuzamurane. Rero uyu Gatari Fred yatwigishije ibintu byinshi cyane, ni byinshi twamwigiraho. Ni umuntu wazamutse ariko aharanira no kuzamura n'abandi. Rero niba utarakanda subscribe byaba byiza uyikanze, ugakanda like, wanakandika na comment uduha igitekerezo, ni iby'ingirakamaro cyane. Ntiwibagirwe kandi no gukora share kuri bagenzi bawe kugira ngo nabe iki kiganiro kibagereho. Rero ndabashimiye. Iyi ni Marembo TV ibagezaho ibiganiro bibafasha mu buzima bwa buri munsi kandi bibubaka. Bye bye, ndabakunda, tuzasubira ubutaha.